Mwiriwe. Ni amahoro. Amahoro, umeze gute? Turakomeye no mwaka wose. Uno mwaka wose. Mfite ko ndabaza ibibazo hanga ngatanga ifaranga. Njyewe? Njewe ko ndabaza, hariya hari kamera. Oye, njye ntabwo ibibazo biri. Ni ibya Bibiliya bisanzwe. Ntabwo nzi Bibiliya. Uzi iki? Ni ikibazo kimwe kaguye. Ibibazo byinshi. Ibya Bibiliya. Eh? Kubera ko kubera iki kurumva utakosha, urumva ntabwo ari kukubaza, ntabwo ari ibibazo birenze cyane. Twagiye, ni ikihe gitabo gikurikira Abacamanza? Ni Abacancuro. Eh? Abacancuro. Ni Abacancuro. Eh? Abacancuro. Mumeze mutese? Namara ngiye kubaza ibibazo mbeza amafaranga. Muri tayari? Hariya hari kamera. Yazane. Oya, itonde, itonde, cash si itonde. Ntabwo uja kuri kamera yagiyeho. Sinzaja kuri kamera. Urajeho kabiri kandi zagize. Nyabuna nyabuna. Korera Imana yewe. Ngangu nawe nkubazega. Ibibazo bigenda bite? Wenda kubaza urabyumva, ndaguha ifaranga. Ifaranga si cyo kibazo, wombaza ibibazo nkagusubiza ifaranga. Ni challenge, ni agakino tu. Amafaranga igenda ndaguza uratwa. Buri kibazo ndakubaza ibibazo bitatu. Buri kibazo muzima ariko? Itonde. Buri itonde. Nta mafaranga twadukorera. Fata. Oya, Ngajana hariya. itonde. Itonde nyabuna. Twihorere. Ni kihe gitabo gikurikira kubara? Reka ntekereze. Ntegereze. Kubara, Gutegeka kwa Kabiri. Gutegeka kwa Kabiri. He. Igo. Ayiwa. Cyangwa no kwa ibyo se Gutegeka se kwa Mbere. Oya, vuga igisubizo. Gutegeka kwa Mbere. Ibintu bitarimo. Mbwira ninde, ni ikihe gikurikira Esiteri? Si iyo mbaze mu itangiriro rishya. Baricyo. Oya, iseriye seriye. Umva ngaha watsinze akiya indirimbo za Salomo urazimenya. Ni ukuri kw'Imana. Nizo. Eh. Sasa Imana. Nabitega akamaro. Ariko Bene data, turabasuje aho muri hose hagiye hatandukanye, Imana ibahereze umugisha. Aha ni kuri channel ya Isekere Nawe, YouTube channel, TikTok Isekere Nawe, Instagram Isekere Nawe. Ya, turabasuje aha ngaha turi mu gace ka Gidurayi. Twazanye agakino gasha. Ndabaza umuntu ibibazo bigera nko kuri bitatu, buri kibazo muhereza 100, 100, 100. Ubitsinze byose ni sawa. Amafaranga ngaha mfite amafaranga navunjishije ni 100, 100, 100. Mu yandi magambo, mu maganda 100 ni inzu. Murantoye? Yeah. So rero icyo gitwenge noneho. Rero aka ni agakino, turavuga ku bintu bya Bibiliya. Nzambaza umuntu usega iki gitabo, wenda tuvuge kubara gikurikirana n'ikihe gitabo, gutyo Zaburi ikurikirana n'ikihe, Imigani, nabisubiza ni amafaranga. So reka rero dutangire dushaka abantu bagiye batandukanye. Reka ngume nshaka abantu aha ngaha. Yo bro, umeze ate? Ngwino hano man. Amakuru se? Biracamo. Aha ngaha mfite akantu, dore hariya hari kamera. Wabibonye? Ngiye kukubaza akabazo ndaguhereza amafaranga. Sibyo? Ndaguha amafaranga. Aha ngaha buri kibazo nkubaza urasubiza nyuma y'amasegonda 5. Aha ngaha mfite amafaranga. Ndi kumva ni 100, 100 ry'amanyakenya. Kumva hagarara hano gutyo. So, ndakubaza byerekeranye na Bibiliya. Ni ibintu tubisanzwe. Oya, eh? Bibiliya. Kera urayanze, nturi umukristo. Uri umukristo? Eh. Kurumva? Ngiye kukubaza ikibazo nugitsinda ndaguha 100. Ndakubaza ibibazo bitatu. Banza ukupe uwo muntu. Kurumva? Ikibazo nugitsinda ndaguha 100. Ndakubaza ibibazo bitatu nubitsindwa ntayo nguhereza. Nutsinda kimwe ndaguha 100, bibiri byose nubitsinda urahita wigendera. Ndakubaza ibibazo bitatu bihwanye byo muri Bibiliya kugira ngo nugira amahirwe uratsindira n'amafaranga, sibyo? So, Nyafata. Oya, umvaga urafata ayo utatsindiye. Twagiye, urumva? Ntabwo ari kukubaza, ntabwo ari ibibazo birenze cyane. Twagiye. Ni ikihe gitabo gikurikira Abacamanza? Ni abacancuro. Eh? Abacancuro. Ni abacancuro. Eh? Abacancuro. Oya, sérieux. Ah, nabaki ndaguheza dore nganda afite. Ni ikihe gitabo gikurikira Abacamanza? Aha ni ukuri ntabwo mbizi. Nta kibazo. Ni Abacancuro. Ikibazo cya mbere kiragutsinze. Urumva? Icya kabiri. Ni ikihe gitabo gikurikira Nehemiya? Nehemiya. Naje ntabwo nkizi. Ntabwo cyo kizi. Igikurikira Esiteri? Nacyo sinkizi. Uzi iki? Uri umunywi? Uri muri kanisa? Uzanywa soda. Sawa. Nta mahirwe ugize, Imana iguhereza umugisha. Nari kuza nguhereza amafaranga. Amazina bakwita nde? Jewe banita Mpore Justin. Mpore Justin. Okay, Mpore Justin. Uri umuki? Abantu batakuzi hari abakumenya. Jewe. Tumusinzira. Ah, ubwo waba ushaka kubihakana umusinzira? Utuye ngaho Gidurayi? Tuyana Gidura. Uri umwishwa? Abanyazinshi. Sawa sawa, Imana iguhereze umugisha. Turi kumwe, sibyo? Sawa sawa. Bene data wa mbere ararasa amafaranga arayabuze ngaya, ni amafaranga y'amanyakenya 100, 100, 100 ry'amanyakenya mu Bugande. Aya ngaya mfite n'inzu n'ubwiherero. Sawa, reka dukomeze dushaka abandi bantu hano. Ikibazo nageze hano abantu barabura. Nageze hano abantu barabura. Sarira izuba ko riramena abagabo agahanga. Ngazo n'umugore. Ni amaki? Murakomeye? Babita abandi? Banyita Nyafura. Nizere ko udatinya kamera, hariya hari kamera. Aragakina. Hari ikibazo? Nta kibazo. Nta kibazo. Hano hari agakino, reka mvuge nihuta ngo ukomeze gahunda zawe. Hano hari agakino ndi gukina, ndi gukora k'amafaranga, ndakubaza ikibazo, ibibazo bitatu byerekeranye na Bibiliya, ni ibibazo bisanzwe. Ikibazo kimwe ni amashiringi 100, ndaguheza amashiringi 100 y'amanyakenya kandi si make, murabizi. Okay, twagiye. Ndakubaza kuri bibiri, uri tayari? Ndi Uri tayari. tayari? Sawa. Ni ikihe gitabo gikurikira Esiteri? Esiteri. Ni Nehemiya. Ni Nehemiya. Igikurikira Esiteri ni Nehemiya. Aha, wacisha. Ni ikihe gitabo gikurikira Rusi? Rusi. Icyo ni ikibazo cya kabiri. Icyo ngicyo kirakomeye. Mvaga kandi Rusi ntumuzi se? Ndamuzi ariko. Ni ikihe gitabo gikurikira Rusi nyine? Rusi. Igitabo gikurikira Rusi. Bigenze bite noneho? Kirancanze. Igikurikira Rusi ntiwakimenya. Abacamanza. Ni ikihe gitabo gikurikira Abacamanza? Ibyakozwe n'intumwa. Sawa, Imana iguhereze umugisha. Nta na kimwe watsinze. Sawa sawa. Sawa sawa. Usuhuza abana. Ko none Bibiliya iragoye kandi tumaze igihe mu itorero. Gute abantu batazi n'ibitabo uburyo bikurikirana? Kandaje nshake noneho mbaze ibitabo. Hariho nigeze kubaza ngo isezerano rya kera ngo rifite ibitabo 5. Komeze mbashake. Umusore nageze hano abantu barabura. Ntiba bampunze. Komeze nshake. Abantu noneho ni igitangaza. Hari umunyamurenge uri kuza aturutse iriya epfo. Hari umugabo uri kuza noneho sinzi ko yemera. Ariko isura ariko riramena umugabo agahanga. Muze, namoro, ko turabaza ibibazo aha ngaha hariya hari kamera tugatanga ifaranga. Twaje twiteguye. Ku ifaranga nta kibazo ku ifaranga zigira. Sawa sawa. Barazanze ni ukuri. Se bene wacu noneho ko bagiye? Si nyine ku bantu banze ifaranga kweli, siko ngiye kugira ikiniga. Inshuti zoroshye. Abantu bampunze atwara bene data nsanze hariya. Kamerama, nkurikira mbaze bano bahungu. Bite bawa, mumeze mutese? Namoro ngiye kubaza ibibazo mbeze amafaranga. Muri tayari? Harari kamera. Yazane. Oya, itonde, itonde, cash si itonde. Ntabwo ujya kuri kamera yagiyeho. Sinzanja kuri kamera. Urajeho kabiri kandi byagize. Nyabona nyabona. Korera Imana yewe. Ngangu nawe nkubazega. Ibibazo bigenda. Wenda kubaza urabyumva, ndaguha ifaranga. Ifaranga si cyo kibazo, wombaza ibibazo nkagusubiza ifaranga. Ni challenge, ni agakino tu. Amafaranga ngenda ndaguha urayatwa. Buri kibazo ndakubaza ibibazo bitatu. Buri kibazo muzima ariko. Itonde. Itonde. Nta mafaranga twadukorera. Fata Oya, Ngajana hariya. itonde. Itonde nyabona. Wiherere njyewe. Ugiye ukiri muto ngaya twagiye. Urumva? Ndakubaza ibibazo bitatu. Buri kibazo ndaguhereza 100. Ayi ayi, sinzi ngeneye ifaranga. Oya, niko bimeze n'itegeko. Niko umukino umeze. Sibyo? Ni sanisa, ni ikihe gitabo gikurikira Rusi muri Bibiliya? Igiki? Igitabo gikurikira Rusi muri Bibiliya. Ayi ayi, yo sintabwo nkizi. Ntabwo uzi Rusi? Uzi ni ikihe gikurikira Yobu? Ayi nacyo. Icyo ni icya kabiri. Ni ikihe gikurikira umubwiriza? Garuka! Ni ikihe gikurikira umubwiriza? Ni ikihe gikurikira umubwiriza? Ayi ayi, simbizi, ntacyo nzi. Bibiliya we ntuzimenya. Njyewe sinzi Bibiliya, ndi Ariko- umuseramu. Oya, usengera. Tubeshe. Oya, inyabona. Kura Ngahe ngahe baza. Oya, usengera. Ngenda umugatolika. Ah, ugatolika ni ngiyi ntibijanye. Birajanye. None. Ariko Oya. maze iminsi ndasenga. Ni umukatolika wa? Wowe uri umuki? Uri umuhungu? Ndi umukobwa. Reka nkubaze wa, nta kibazo. Oya, umva nkubwire. Ntabwo uzi kandi urimo. Kwa siga ifu nono. Mwihorere na shana agiye kwigabira mutara. Eh? Wambaye n'agapira keza ka pizza. Sawa man. Ariko ibyo bibazo ntibikaza mwikora abantu batarakizwa. Abantu? Muzaza mushaka amakesiyo kiye adakurikiranye na Bibiliya ukamuza ayandi y'isi niyo nzi. Yisi se wowe. Kongo yabonye ubwigenge ryari? Oh, Sayi yabonye ubwigenge ryari? Aha ngaha si turi muri Kongo. Abantu hano ngo ntaza aja kuri kamera kandi ayiriho, nta n'umwe utsinze. Umuntu ukarama yihakana ubukristo kuva nagira kuva natangira nta n'umwe uratsindira n'100. Uzi uko iyo Bibiliya none igoye mwokanya ndahumiwe. Reka ndebe hari undi mugabo bari kumwe hariya, ndebe ko bikunda. Bari kunsetsa. Ya. Igitangaza cyabaye. Abantu banze ifaranga neza neza. Nimbaza. Agiye gusubirayo kuwahunga wa? Ayo yamye ahunga yerekane muri bamwerekanye. Yamye ahindura inzira agiye. Ayo we. Ash. Hanze baransekeje banabuze. Reka dukomeze dutegereze turebe. Hari umukobwa mpaye mbona ugiye kuza. Ushaka ifaranga? Eh? Amakuru. Ziki, ko ndabaza ibibazo. Seri, harari kamera. Ni ukuri ko Imana dore ngiriya kamera, ndi serious buri kibazo. Itonde kandi urabitsinda. Ndakubaza ibibazo bitatu. Wagira ngo Ni ukuri kw'Imana, ni ibibazo byoroshye, uratsindira amafaranga. Buri kibazo ni 100. Reba gutya, dore ngiriya kamera hariya. Ariko ni ukuri kw'Imana. Wagira ko Oya, ni ukuri kw'Imana. Ke buri kibazo ni 100 100. Ndabona ngaya amafaranga nabajije abantu uri nko wa gatanu, nta n'umwe uratsinda. Bijyanye n'iki? Nicyo ngiye kukubwira. Nakurambwira n'ibisubizo. Ndakubwira igisubizo guto ko ndaba biroroshye, ni ukuri kw'Imana, ni ibintu byo mu buzima busanzwe. Nk'ibiki? Okay, twagiye. Ikumva, oya, kiroroshye cyane. Ni ikihe, mbwira, ni ukuri kw'Imana kiroroshye. Sawa, twagiye. Ni ikihe gitabo gikurikira Kubara Kubara. muri Bibiliya? Kubara, Exodus. Oya man. Ah, ah, turabongereza hano. Twagiye, ni ikinyamurenge. Seriously, ni ibibazo bitatu gusa. Ni ikihe gitabo gikurikira Kubara? Vuga icyo uzi. Oya, komeza ari, reka rwana nyabu kumamwe. Ni ikihe gitabo kiroroshye? Oya, nsubiza, ni ukuri. Igitabo gikurikira Kubara ni ikihe? Nayo ngo kuba Kuhesabu. Manambas. Oya, ndisiya ayiwe, nari ngonze imodoka. Ese man, uuu. Oya, niki, itonde, ni ibibazo bitatu. Ndambwira, ni vuga icyo uzi wowe, nta kibazo. Ni ikihe gitabo gikurikira Kubara? Reka ntekereze. Ntegereze. Kubara, Gutegeka kwa Kabiri. Gutegeka kwa Kabiri. He. Igo ayiwe. Cyangwa kwa byose si Gutegeka se kwa mbere? Oya, vuga igisubizo. Gutegeka kwa Mbere. Gutegeka Kwa Mbere. Kwa Mbere. Gutegeka kwa Mbere nicyo gisubizo uhisemo, wakishe. Icyo ni icya mbere, urumva? Ni Ugutegeka kwa Kabiri. Ngo kwa mbere ntakubaho, Gutegeka kwa Mbere ntakubaho. Ariko byose ni ugutegeka, genda nawe. Aho yagaruka mvaga ngo byose ni ugutegeka. Ah, igikurikira Esiteri. Garuka hano, seriously. Esther. Iki cya kabiri ni Oya, igihe man, gikurikira ibyo Esiteri. bintu, uzi ko mfite inzara ukuntu. Ndakugaburira, ngambwira, mbwira Nize igikurikira. ko biriya bintu bitarimo. Mbwira, ninde, ni ikihe gikurikira Esiteri? Si iyo mbaze mu itangiriro rishya. Ni nako biri iri sezerano rishya, nako barakumva. Itonde, garuka, oya, ari itonde. Oya, itonde, ni ikihe Uzi ko bamira kureba rero ngo Yigo bari seriously, biri guca, biri na live aho. Guca. Ni ukuri kw'Imana, ni ikihe gitabo gikurikira Esiteri? Dore ngaho amafaranga, ndi serious. Gusa uri kubona utundi dufaranga. Na nyaguye, uza ndari kuri phone. Ubu uzana hano, ndari gusubira icya mbere. Icya mbere wavuze Gutegeka kwa Mbere, ndakubaho. Byose ni Oya. ugutegeka. None Byose ni ugutegeka asa, ariko nibyo. Wica gukopera. Ah, twagiye, vuga. Oh. Nari ngo bajarye iki. Genda, Itonde. uza. Ni ikihe gikurikira Esiteri? Nari kumva utundi tugoye. Oya, vuga, oya, vuga. Arabura kimwe, icyo wakinaniwe, arabura kimwe. Gerageza, urafata amafaranga, sibyo? Icyo wakinaniwe. Man, uzi ko Ikihe bino gikurikira bintu nari Esiteri? mbizi, ariko uri kuza uncanga Ngaho hano. icya nyuma, ni ikihe gikurikira Umubwiriza? Umubwiriza, Indirimbo za Salomo. Ih? Indirimbo za Salomo. Uri sure? Oya. Ni ikihe gikurikira Umubwiriza? Igikurikira? Umubwiriza. Ntabyo nzi. Oya, vuga, subiza igisubizo cya nyuma, nta kibazo. Si Indirimbo se za Salomo? Uri sure? Ko ndakubaza, nicyo wemeje cyangwa ntabwo aricyo wemeje? Nicyo. Indirimbo, uri sure? Song. Oya, mbwira, ni indirimbo? Vuga yego niba aricyo. Oya, iseriye, seriye. Umva, ngaha watsinze akira. Indirimbo za Salomo urazimenya, ni ukuri kw'Imana. Nizo. Eh. Sasa Imana. Nabitega akamaro, ariko man, bakubwira ibyo bintu si birimo. Oya, oya, none ntutwa ni nawe muntu utsindiye amafaranga 100 wa mbere. Akira go, congratulations. Aka kajana kamwe. Kazanye. Akira. Oya we. Aya, Sawa, Imana igoreze ariko umugisha. ntabwo nshobora Oya, uza urajamo. So guys, dore nguyu uwa mbere utsindiye amashiringi 100. Genda ugure icyayi n'igikoma byose unywe. Ese kwashize sasa? Kambazo no mugabo hano cyangwa kera aciye indi nzira. Mwiriwe, ni amahoro? Amahoro, umeze gute? Turakomeye no mwaka wose. Uno mwaka wose. Mfite ko ndabaza ibibazo aha ngaha ngatanga ifaranga. Njyewe? Njyewe ko ndabaza hariya hari kamera. Oya, njye ntabwo ibibazo by'iki. Ni ibya Bibiliya bisanzwe. Ntabwo nzi Bibiliya. Uzi iki? Ni ikibazo kimwe nkaguha. Ibibazo by'iki? Ibya Bibiliya. Eh? Kubera ko kubera iki kurumva utakosha? Kubera iki? Ni ibibazo nka bingana kukubaza buri kibazo. No muri kamera nta Bibiliya irimo.